Igirayo sha. Ariko se wagezeho umamaza nyeri inzoga n'inywere zawe. None ibyamenerema nagurishije ihene yanjye, uranyumva neza? Reka nyanywe rero yaya. Ariko se shira amaguru ajyanira iki gicumura cyuzuriza angahe? Kidacyuzuriza 2000. 2000 cyangwa inote y'iki? Oya, ntabwo nayemera. Shyiramo rero nakamurama, shyiramo. Nagurishije ihene, uri kunyumva neza? Ajya gusukira. Nagurishije yose ndayabara, shyiramo kandi uramenye ntukimene. Oya, ntabwo ndakimena. Uramenye ntukimene namurama, ntabwo nterere hano ibyihororeba. Ntabwo ndakimena mu gihe. Shyiramo, shyiramo. Ntabwo mbikore. Shyiramo cyuzuzo hejuru no hejuru. Ntabwo mbikore. Turamwena kamurama, shyiramo wabo iby'abagore byo ubyihorere. Kajya gushyirira mu mufuka. Oya, avemo, ave ave bacire makarasi ndagashe muziko nigashe n'inkari y'inkoko muri kuyobora. Shyiramo, shyiramo, shyiramo mbona negera umuhungu ngenda ngoroka nzega yenda amazamba nzega yenda Ndacuruza sha. Shyiramo agaseke kanyaricamo. Yewe, ntabwo gitera. Shyiramo bakabyara. Nshyire makeya. Nzega yenda. Nshuro. Yenda amapasi yenda nayigurishije. None gusukamo n'icyuzuro muri icupa. Bamuhaye 40,000. Nanjye nayajyamo. 30. Nanjye nayajyamo. Sigaranye icyo gihugu, sigaranye icyo gihugu na bariya bose bahe na bariya. Yewe, ntakiruzi. Natwe twese turabona. Niba bakubita amafaranga nakambura mama. Najye ngo nisomereho mwa. Nanjye ushobora kubona. Urasoma mfashe, urasoma mfashe, urasoma mfashe. Kutabagwa n'umuziki. N'umuzika ry'iyo. Nanjye ndagwaho. Nawe nawe urayirya neza. Ibyo neza sha. Agira soma nawe ariko. Narakoze wagize nayigurishije bampaye 40,000, bagiye gutanga za minerevare. Azamanara. Imana izazitanga. Ndataje rero, ndataje nakamurama. Kati. Garuka hano. Igirayo sha. Bariya bavuga biriya njye ntabwo mbyumva nakamurama sha. Ariko se wagize ngo biriya abagore bigira sha, ndakurahiye ndagasa nzamukubita ejo wabona narya ihene yanjye ngo neje umutwe. Ariko nawe mukandara rero uranzonze rwose, ndajya kwihagarika ukantesha umutwe, naje kwihagarika sha. Uretse ariko ndagukubita, ndagukubita nurya gatatu ndakureka. Uzongera, uzongera wewe kutavuga fu kutavuga my nka data kutavuga, kutavuga. Reba utangiye no kunkubita umutego, uranserebeka, uranserebeka nariye ihene yanjye ukanesha umutwe utavuga. Nigende ndanaguta na hano bagute muri Nyabarongo, amafi n'ingona ziza zigukenya, zigukenyera. Ndagutaye kandi utankurikira nambure mama ndatashe ni ihene yanjye nariye, uramenye utankurikira wa menerevare. Menerevare se namunagana ninjye wabyaye abana ko ari Imana tuzabatangire menerevare. Uguma utankurikira. Yewe umugore ari harakosha. Ndaje rero. Uramenye utambaza ibintu by'amafaranga. Ashawura mama. Njyewe nandya ibitoki maza. Nandya ibitoki. Ara. Ndya inyama. Nkine. Kuje umeze uko se Imana noneho uba ucyuye iki? Madamazera wanjye ndagukunda. Urankunda nese amafaranga ari hehe mbe mutware? Amagi? Amafaranga. Amafaranga y'iki? Amafaranga ko bagiye kugurisha ihene. Ihene yo kugira gute? Turashaka amafaranga y'umwana ngo ajye ku ishuri. None amafaranga ari he koko? Ihene nayiziritse mu isoko, imvura yaguye nyizirika mu isoko. Oya, muri aya makoti se ubu nta mafaranga arimo. Nawe nanyweye ntabangaruriye. Nawe nanyweye. Oya, oya ariko. Nawe nanyweye ntabangaruriye. Imana izabatangire Minerval. Minerval ubu umwana arajyana iki kwiga? Umwana sinjye ndabyara ko ari Imana ibyara. Ariko ibi ni ibikimoka byawe. Ariko si noneho n'amasaka ugiye kuyagwamo. Nayamena. Amasaha nta mafaranga. Ariko se bite byawe mugore nanguje wanjye. Iwacu se amafaranga y'ihene ari he? Oya, oya. Ariko wowe y'ibiki? Oya, wowe y'ibiki ngewe iby'amafaranga. Nasi mutware koko. Ubu umwana arajya kwiga bigenze bite? Umwana mureka be mu rugo natwe twareze. Twareze turi mu rugo ndakambura mama. Oya mwiza. Yewe amafaranga ihene nayigurishije, maze kuyigurisha ngewe gacabiranya imvura iragwa nyisiga mu isoko. Ubwo tuza telefone zana ya radiyo dushyiremo amabuye. Iradiyo si nta mafaranga. Dushyiremo amabuye tunyuzeho amakuru n'itangazo. Itangazo ahubwo muri bi bikota amafaranga hehe. Ngewe reka mugore mugore ndakwiga Yego. Uyu mugabo yagiye kugurisha ihene ngo dukeneye minerivare y'abana, none yayanywereye nta n'ijana. Umva gacabiranya. N'ibiki byabaye hano? Icyo kigabo gacabiranya. Njyewe ihene nayigurishije ni iyanjye. Ndikubwira ko imvura yaguye nayizirika mu isoko. Wayigurishije niko nta sura ufite. Isoni ry'ibigi. Kajya se. Kajya. Ako muzi ko muri umudugudu wacu. Nyine ko iryo hohoterwa twajyana. N'abagabo bakomeye no gusakuza habaye. Bose babaye cyangwa. Umugabo yagiye kugurisha ihene ngo dukeneye minerivare y'abana, none inzoga ziri ariko uyu mugabo yanjye wa mugabo we mw'abakobwa bari kumurenganya Umugabo gacabiranya utambeshe kamara umuyobozi sha umuyobozi se umeze tatwa umuhamagara umva kwa gacabiranya byakomeye rwose batabare ino n'umugabo mana nyagasani ndagukubita umva byakaze umugore yanjye umugabo muri kumuhera yego sha wa mugabo we bari kukurenganya usakuza umuyobozi saba banguke ngo nta kibazo Urugo rwo kwa gacabiranya rurananiranye buri gihe ni imanza zo kwa gacabiranya, imanza zo kwa gacabiranya buri gihe. Yemwe kwa gacabiranya byagenze. Yego muyobozi. Uraho gacabira? Yego. Bimeze bite? Muyobozi wawe. Bambariza bariza mu. Iki kigabo ako iki kigabo cyarananira. Reka umugore ari we unyibwirira bimeze bite ra? Ose muyobozi dore uyu mugabo gacabiranya yajyanye ihene n'umwana wayo ngo agiye kugurisha ngo tubone minerivare. Yahene nabonye ari kukurura mu gitondo. None dore atashye n'igiceri cyinshi. Wicare va wicaye. Ndebera rwose hasi. Oya manzu nta kintu turavuga nuticaye. Wa kigabo nayo yongeraga ariko burya ntiworoshe. Muceceke ngende. Uri kumuyoboza. Wa rugabo we, warananiranye bakujyana. Barakira. Ariko tujya twumvikana buriya ntabwo biba byiza, ahubwo mureke mbere ukuntu tugiye gukemura iki kibazo. Yego umuyobozi, gikemure vuba nigende. Niko Gacabiranya, reba ukuntu wabaye waburewe. Amazina we abana n'umugore barimo barahonda inguri. Yego ubu urumva ibintu urimo ari byo. Mwufate umwanzuro nigendera. Ariko njyewe reka nkubwire, ubwo hari ihene imwe nasigaye. Na madamu ngo hari ihene yasigaye. Iyo hene yasigaye rero yego ntabwo wemerewe kuyikoraho, ahubwo icyo wemereye ni ukujya gushaka amafaranga, uwo mwana akajya kwiga, kandi baguhemba bwa kabiri, baguhemba bwa kabiri ukazagira ute, ukazagura indi hene, sibyo? Murakoze. Nibyo. Ejo ndakurangira ahantu hari akazi. Ikigabo gikwiye no gufungwa kuko cyakoze. Natabikora nimero yanjye urampamagare. Murakoze, murakoze abayobozi. Oya rwose, ariko wisubire. Yego urugo ruri kwegereza pe.